Baba bantu badafite ikintu bamaze. Ntabwo umuntu ashobora kuza hariya kuza kudukimira ku mubyimba. Drone zituri hejuru, ko zirica ba data na ba mama, ko zirica ba nyoko, ko zirica bashiki banyu, wamara ukaza gushimira ba bandi. Mureke mbabwire, mwa bagabo mwe, isoni zizobakora, muzogenda mwangara, muzohunga amahoro. Gituma mutahagurutse ngo muze kubikorera hano mu Minembwe, gituma batahagurutse, gituma barimo kugenda bakaja i Buvira, bakaja n'i Bujumbura kubashinyaguzi babandi bahe batwica. Biriya byose ni isoni, ni ku isi imeze ya none. Ni ukuvuga ngo bagomba kuguheza amafaranga kugira ngo ubone ukuntu uja gutukana. Rero biriya byose ntabwo tuzobyemera, kandi reka dushimire abakomeje babamagana. Turabamaganye, tunabwira abantu yuko biriya bahe bavuga ari ku giti cabo. Icambere, nta Munyamurenge bari perezida, ntibanatumye na association y'Abanyamurenge, ntibanatumwe na mutualité z'Abanyamurenge, ntibanatumwe ndetse na diaspora. Yemeje kuko tugomba kubaho, tugomba kurwanira igihugu cacu, tuzokirwanira. Nta munsi n'umwe tuzoreka kugira ngo abaturage bacu bazoshire. Ariko dukomeje tubwira amahanga ngo nibahagarike, babwire leta ya Kinshasa kugira ngo ihagarike ubu bwicanyi. Nta buryo dushobora kuza tubona drone ejo ahari ejo. None ni itariki zingahe? 21. Itariki 20 ahari ejo, drone yarashe inshuro zibiri ku kibuga c'indege ca Minembwe, kariya ka aerodrome kangana gake. Aho ni hagati, ni mu mihana y'abaturage, aho abaturage bari. Ni ukuvuga ngo amasoko yarimo abanza agasandabuka, abantu bagatinya yuko drone zitera. Irundu amazu yarashize, mu Bidego, mu Karingi, ko bararasa igikoni, bakarasa n'inzu, batarasa ibyo bakarasa inka. Ibyo rero ni ibintu byo kuderasina, ni ukumara abantu bakugira ngo ntiyakazagire n'uzagarukana mu muhana wiwe. Imirima iyo yaratemaguwe, ibivake byaratwitswe, ibintu byose byarakomeye. Ibi byose ko birakorerwa iki? Ko birakorwa na leta yari ikwiriye gucunga umutekano w'abariya baturage.